Ndabasuhuje mwese abakunda ijambo ry'Imana, amazina yanjye nitwa Moses Izabikora, niyo mazina yanjye. Nkunda abantu bakunda ijambo ry'Imana, nanjye nkunda ijambo ry'Imana, niryo ritanga icyerekezo umuntu atari afite, niryo rijya ribasha kuba umuyoboro mwiza wabasha kugera aho ugeza umukristo muri uru rugendo. Dusome ijambo ry'Imana tugiye gusanga muri Yeremiya igice cya 40 umurongo waho wa 4. Ni ijambo ry'Imana nifuriza umuntu wese tugiye kuganira, kandi nifuza ko rigira impinduka mu buzima bw'umuntu uwo ari we wese ugiye kumvira ijambo ry'Imana. Haravuga ngo umurongo wa 4 haravuga ngo, noneho rero uyu munsi ndakubohora ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Nushaka ko tujyana i Babuloni uze tugende, nzakugirira neza. Ariko nudashaka ko tujyanayo, urorere, dore igihugu cyose kiri imbere yawe, aho ubona hakubonereye aba ariho ujya. Imana yo mu ijuru itugirire neza, mwakire neza ijambo ry'Imana. Ibintu biboha abantu ni byinshi muri uru rugendo, ariko kenshi na kenshi iyo utamaze kwibona muri icyo gihe, cyangwa se ngo wibone muri icyo gika, bibasha kukugora kugira ngo ubashe kubona kuri mu mwijima cyangwa se uboshye. Ariko ijambo ry'Imana ritubwiye yuko umuntu agomba kubohoka. Uyu ni Yeremiya, ngo ijambo ry'Imana ryamujeho rivuye ku Uwiteka, riraza rimuzaho rimubwira uku nawe wumvise. Mu gihe cyashize nasomye inkuru z'umuntu wari impumyi, ngo abantu baratatse baravuga ngo Yesu ngwino uhumure uyu muntu. Ngarangije ngo Yesu ngaraza, ngo agiye kumuhumura, ngo amufata akaboko amukura mu kirori cyangwa amukura mu rusengero, mu mbaga y'abantu, ahantu abantu bari bari, ngo amugejeje mu kibaya, ngo afata amacandwe yacira ku ntoki, akoza ku maso y'umuntu utarebaga. Ngo arayibaza ati se urareba? Ngo impumyi nayo irangije iravuga ati ndareba abantu bameze nk'ibiti. Iyi mpumyi ntabwo yari isanzwe ibona abantu bameze nk'ibiti, yari basobanukiwe ite cyangwa yari babwiwe n'iki? Ariko yo kuko yatekerezaga ibyo yarebaga, yumvaga bari abantu bameze nk'ibiti bigenda. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Uyu munsi wa none ahantu abantu baboheye ni ahantu baza umukristo ukamubwira ati se ko mbona urimo uragenda binyuranye n'uko ijambo ry'Imana rivuga, cyangwa se ko mbona wacitse intege. Ubwo ati umukiranutsi nubwo yagwa ntabwo azarambarara, ati kandi naho igiti cyatemwa kirongera kigashibuka. Bene da, umva, uwo nawe araboshye, kuko ibiti byose bitemwe ntabwo ariko bishibuka, kuko uriya muntu ari mu gihe cy'ububohe, araboshye, ariko ntago wewe azi neza yuko muri icyo gihe arimo aboshye. Ameze nka ya mpumyi yabonye abantu bameze nk'ibiti, abareba ibikezi aba ari aho ngaho atareba kubera ububohe, afite ibintu bimuboshye. Imana itugirire neza cyane. Birangije impumyi Yesu ngarongera ayikora ku maso, arayibaza ati se noneho urareba? Ngo impumyi irangije iritegereza irareba. Nta kindi kintu cyakubohora usibye kongera gutekereza kuri kumwe na Yesu. Nta kindi kintu cyagukura kuri uwo munyururu usibye ko Yesu yakongera akagukora ku maso. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane. Iri jambo ry'Imana abantu ntabwo bashaka kuryumva. Mperutse guteranira ahantu ndimo ndabwiriza, umwana w'umusore arahaguruka mu iteraniro, ndamubwira ngo soma Zaburi igice cya 1 umurongo wa 1, ahasoma mu mutwe, ariko ndamubwira ati simbuka usome umurongo wa 10 kuko utari uriho biramunanira. Kubera iki? Ari mu gihe cy'uko aboshye.
ubusore nabwo buboshya abantu, kandi usibye no kuba ubusore buboshya abantu, kuba abantu muri iyi minsi bitwaza ngo barize barasomye, ibyo nabyo biboshya abantu. Kandi ijambo ry'Imana ribaye ingume, kandi aribwo abantu benshi bize, abantu barasobanukiwe, ariko ijambo ry'Imana ribaye ingume. Ariko nagira ngo nze nkubwire kuri uyu mugoroba, wowe mwene data, wumve ijambo ry'Imana ubohoke. Imana yanyeretse ikintu gikomeye muri iyi minsi, ngiye kubona mbona abantu barimo baragendana n'Imana, ngo ariko bageze ahantu ku murongo cyangwa se hakagombye kuba hagaragaza umupaka, ngiye kubona mbona Satani araje ameze nk'uteye ubuhumyi abo bantu. Noneho abantu aho bahise basenga Imana ngo bafate izindi ngamba, ngo babwire Imana ati Mana tuyobore, Mana tugirire neza, ngo bahise bafatiraho baragenda. Nkabona umuntu ahise akomeza urugendo aragiye, ntabajije Imana ati se Mana ngiye hehe? Kandi nawe arabizi neza ko Satani yamuhumanyije. Ngiye kubona mbona abantu barimo baragenda baguye mu binogo, mbona bose bashiriye mu binogo, uguye mu binogo by'amagambo, uguye mu binogo byo gushaka ubutunzi, uguye mu binogo by'inzangano, uguye mu binogo bigiye bitandukanye. Muri ubwo buryo bugiye butandukanye abantu bagiye bagwa muri ibyo binogo, Imana mbona iturutse inyuma yabo, kuko n'ubundi yari isanzwe igenda ibayoboye, bakaba bagiye bayisize irangije irikomereza. Igeze imbere mbona abantu barimo bararira muri bya binogo bahezemo, umuntu wamuha ijambo ry'Imana akabura ikintu avuga, wamubwira ati se ko sigaye mbona warasubiye inyuma, uvuga ati kera uzi ukuntu nabwirizaga, umuntu asigaranye inkuru y'uko kera yabwirizaga, ariko ibyo si byo byakagombye kuba ari byo usigaranye, ubwo nabwo ni ububohe. Ariko uyu munsi nje kukubwira ngo noneho uyu munsi ndakubohora. Aho ushaka kujya, umuntu akwiye kugira amahitamo meza akimara kumvira ijambo ry'Imana, akavuga ati koko nanjye nari mboshye, abantu baraboshye, ariko bakeneye yuko babohorwa. Nta wundi muntu wakubohora usibye Yesu, wakongera akagukora ku maso akakwereka ko wari imbohe, akongera agaca uwo mugozi wari ukuboshye. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane, Imana ishimwe cyane. Imana irambwira ati ntago njyewe nzafata umunyabyaha ngo murimburane n'umukiranutsi, ndashaka ko umuntu wese muvishiriza umucyo, narangiza akareba ahantu yarari agafata icyemezo cyiza, nimba akwiye kubohoka, nimba akwiye se cyangwa kuguma muri ubwo bubata. Umunsi umwe Aburahamu ngo ajyana n'abagabo bari bavuye iwiwe, mwibuke ibyo bari bahakoze cyangwa umurimo bari bahakoze, ngo bagendanye bageze imbere, Imana ishimwe, ngo bagera i Sodomu. Sodomu Imana yari ifite gahunda yo kuyirimbura, ngo ariko Sodomu Imana muri gahunda yari ifite yo kuyirimbura, ngo irangije iratekereza ati ubuse Sodomu nyirimburane na Aburahamu w'umukiranutsi? Hari ibintu navuganye na Aburahamu, hari amasezerano nahaye Aburahamu, namubwiye ko nzamugira sekuruza w'abantu bose, nzamugira sekuruza w'abizera, ariko se murimburane? Imana iritegereza iravuga ngo ntago bikwiye, ibwira Aburahamu iramubwira ati Aburahamu reka nkumenyeshe umugambi wanjye, ndashaka kurimbura Sodomu, ariko ndakwinginze va muri Sodomu. Ngo Aburahamu kubw'ishyaka n'umurimo yari afite muri we, ngabwira Imana ati ariko suwite, habonetse abantu 50 waharimbura? Uwiteka ati sinaharimbura, kuko Uwiteka we yararebaga akabona ntabahari. Ngo Aburahamu arava kuri 45 amanuka agera ku 10. Aburahamu agira ibyinyira aravuga ati ubu koko insengero ziri Sodomu, abapasiteri n'ababishopu bahari, amakorali aravuga ubutumwa bwiza, amakorali arasohora indirimbo buri munsi, ubu haburamo abantu 10. Aburahamu aravuga ati reka nceceke, ntago haburamo abantu 10. Ariko Uwiteka Imana yitegereje haburamo abantu 10, ariko asangamo Loti. Imana itugirire neza cyane. Loti Imana yo mu ijuru ipanga umugambi wo kumukura muri icyo gihugu, ngo baragenda baramubwira ati Loti ukwiye kuva aha ngaha kugira ngo Imana irimbure Sodomu. Imana itugirire neza cyane. Loti baragenda baramukura, ngo ariko bageze imbere, Loti bamweretse aho kujya aravuga ati njyewe mwindushye, ndashaka kwigira kuri kariya gasozi. Abantu kubera baboshye barimo barashaka kwihesha amahoro, bafite ibindi bintu bashaka kujyamo. Loti aravuga ati ndashaka kujya kuri kariya gasozi, njyewe munyemerereho niho nshaka kujya. Ngo Loti Imana ibonye Loti yaruhanyije, Imana iramureka, ariko yahahuriye n'ibibazo ahageze. Loti yaza kugira amahitamo meza akajya aho Imana yamubwiye,
ntabwo yari kuza gusambanywa n'abakobwa be, ariko kubera ko yari yicira inzira akemera kujya aho yashatse kwigira, yarahageze ahahurira n'ibibazo. Abantu benshi bagira amahitamo mabi, aho Imana ibabwiye kujya ntibaba ariho bajya, ariko uyu munsi ukwiye kujya aho Imana yashatse kujya. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane. Ndakubohora ngo ukuremo iminyururu ikuboshye ku maboko. Nushaka ko tujya i Babuloni, niko Uwiteka Imana yabwiye Yeremiya, uze tugende. Nutabishaka urorere. Imana itugirire neza cyane. Aho ushaka kujya uba ariho ujya, ariko ukwiye kugira amahitamo meza. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane, kandi Imana yo mu ijuru iturengere. Ukwiye kujya aho Imana ishaka yuko ujya. Umwanditsi arandika ngo nushakana Imana umwete ukinginga ishobora byose, niko Yobu yanditse ngo ni ukuri byatumye guhugukira, bigatuma ishyira ihirwe mu kibanza cyawe. Hari abantu babona yuko mu murimo ukora uri indyari, hari n'abantu babona yuko bitaza, bakaba bashobora no kuguca intege, nk'uko Biludadi yaciye intege Yobu, umugabo Yobu, akamubwira ati ariko Yobu, tubona uri indyari, iyo uhora utubwira iyo Mana ikaba itanagutabara ngo igukure muri ibyo bibazo, abana barapfuye barashize, none uracyakomeza guhamya iyo Mana yawe. Ariko ntukwiye gucika intege, ahubwo ukwiye gukomeza guhamya. Imana yo mu ijuru itugirire neza cyane. Abo baguca intege nibo bakuzanira ingoyi zo kukuboha, ariko uyu munsi ukwiye kugira amahitamo meza. Ukwiye kwemerera Imana ikakubohora iyo minyururu ikuboshye ku maboko, kuko abo bantu nabo ni urucantege. Abo bantu baza kukubwira yuko ibyo bintu byose biza ari uburyarya, babona ukabya, babona usenga ugakabya, babona ibintu bigenda. Iyo nayo ni iminyururu ikuboshye. Ukwiye kwemerera Imana ikagira inzira ica imbere y'amaso yawe, kuko abantu baraboshywe barangije bagwa mu binogo bigiye bitandukanye, ariko Imana ikeneye kukuvishiriza umucyo ukava aho hantu wari uheze. Imana irashaka kugirira neza abantu bayo, izina ryayo rigahabwa icyubahiro. Uyu munsi wa none mwene data wumva ijambo ry'Imana, ukwiye kugira amahitamo neza. Ese wari urangariye mu biki? Ese wari uhugiye mu biki? Ni ibiki byari bitumye wibagirwa Imana? Ni ibiki bikuboshye bigatuma ubona udasubizwa, utinze gusubizwa? Ni ibiki bitumye ugira ubuhumyi? Ni ibiki bituma ubona ibikezi? Mbere wuzuraga umwuka wera, asigaye wicara mu iteraniro ukumva n'ibihimbano ntibimanuka, ukumva nta nubwo wakoma amashyi. Kubera iki? Ibyo nabyo ni ububohe, waraboshywe ntiwabimenye. Ariko nari nje kukubwira yuko hari umuntu wakubohora, ni Kristo Yesu. Nari nje kukubwira yuko hari umuntu wagukuraho iminyururu ikuboshye ku maboko yawe. Yesu aguhe umugisha, wowe wumvise ijambo ry'Imana ukagira amahitamo meza. Imana yo mu ijuru ikubohore, iguhaze ibyo umutima wawe wifuza. Uhereye none ntukongere guhura n'izo ngoyi, uhereye none ntukongere kumva Yesu yagusize, ahubwo mugumane. Amen.